Yarangiza aje hamagara Jacking ngo tuziraburese. Jaka kahita amubwira ati nanjye niba utantamo ntabwo biri bukunde. Uri kubyumva? Akahita yiterekariya ngo ribunda batabaza. Ngaba bana b'abakobwa ngo bimeze ninde. Baravuga ngo hagwa umugabo uzashakara na Jack. Buretse aho ngaho. Tukira aho ngaho. Ntabwo yidekara. Wowe bugumyaho. Ko yabonetse. Oya buretse. Ko umugabo yabonetse kare baravugaga ngo ngo ariko umukobwa ngo bazabona umugabo. Ariko mu byukuri ari umugabo wanje. Wanyawe. Yego. Je vais te dire que je vais te dire que je mukuru te dire que je vais te dire que je vais te dire que je vais te dire que je kira kigoma kucyana giteye neza kimeze fresh cyambaye bikini yacyo kigakubita umunyo hari ndagira ngo mbigire ko kari akaboro kengo karongo w'abapiganaji birano ninge nabihuje nta nubwo ari ibyayago da premier mugaro mu kibuga naga meze neza ntiyavuye kubebya bwenje umuntu n'ari abantu wa danje nakoze igihe cyabyo cyararangiye ubu ndi mu yindi shusho kandi y'ibindi bintu bishyashya bitunguranye nanone singiye kwa mama pastel muramenye Lakinze imana wo kabyarawe muntu wanje ubu ko turi gukora imiziki myiza kundumira muri versus njyanye ivugira gahinda kanje bigutwaye ikigogo kabyarawe imamo y'imana mfasha nawe ugira itafarushira ku uyu mukobwa wacu ni Jackie abicyamamare cyadaje murabizi nta mukobwa uri gutwika muri iyi minsi abandi bose murahatiriza niki nicye cyaha nakoze nge ntababarirwa niki kuba Jackie nge nagiye nkidekarara Don't choose live kigano cyambere mu mateka we shiraho mwire bikora ari kwa karata Jack uri kuba neza uri kubumba irimira akamane gatatu waje tukiraho ako Jackina Jack no kufata mikoro aya ni kuri afata imunuza usanzwe nuko fata nubundi mu buzima bwe mama mwabaye muto ikinete cyiza bayo nabona mwambaye Bjorn Ah, bari kwa amafaranga menshi. Yego, ugatatuwaje kameze gate. Kuraho ino mikoro yifatire ijuru kugira ngo ugivuga. Bisabaje kugice. Ninyenyeri zingahe? Aha, gwino hano. Rebe ibyari byo. Ise yirukanga. Rano umuhungu wanje amwitaga promoter. Ari hano ndamuhonya atambuka gake gake. Ahise agira gutya. Ubwo ntabwo nzi icyo bisobanuye. Gusa mbonye agira atya. Avuga ati gutya. No, ese ni kombo yaje. Aga promota. Aragiza chati. We. Ndusha magambo Jack. Amita me. Nagaru kubanyita. Yes, of course, Commissio Baby Novia KFK, of course, King of West Dambas, and of upcoming artists, Toto Tamga Nagenda Toka TV, Tutel of Voka with Nino Gate, Vunash and Kuru Magike. Wow, and you have Vuzgue, Amujesh, where I'll hit your Terizova. Nitinshuti y'ababos nitijwi ryaba diaspora nti ninjejwi abandi nikakajwi komi pandemic in the city umwuzukuru waje ma phones shop nuko twivuga ngo kivuga cyane kiye ni umukobwa wanyu w'abanyarwanda nk'ibisanzwe Jackie madame Dumba byaramenyekanye burya Dumba bamuca inyuma Duka, with Yama, Morgan, you don't fit like a canya, no rice, Squibana, Vamongi chanting a cover of Ghana. It's still up on at this time, stab on star gotten at this taste. Fit a time your gutaka, some of Jan Shaka, fashion your wages and Ghana. I won't for no lavazi, but in the teacher no more, we need Zabafana. Ndabona mutakuzi nibwo ngutesha abacama yo my baby for life shape coca cola nujungola ngundu buryo nkola ho buryo nwala bitosa matela wamfashe mateka sinzi kintu mbonamo do woli shayayo singusaba lovely overdose ibyo nkora byose ni byanyabyo kamitumisho mikuri komando let's go kaze team mwakoze team kandi team ihari kandi team ibaza indirimbo zose ko jakazirimo nabaze muravukana oya team bayita Jackie na Benovi ugira no kundi mba byanditseho ino byanditseho Jackie na Benovi nabaze nise banje kwandika mu featuring bandika mona oya ira ni group as it is ira ni group muri yo muri group eh nuvuga ngo ni group y'umukobwa n'umuhungu yabaye ho mu Rwanda Nani ndije zibo nani ndizaba Nani ndizaba Nani ndizaba Eh Eh Uzikuntu Jack abantu Eh Jack ngivuga ngumuhanze ahita biri
Aina abantu bashaka kuvuga ngo wenda ngenza acururiza wenda mu bitaramo abandi bakavuga ati zacuruza kuri uru platforms aina abantu ducururiza mu bakire no kuvuga ngo twebwe imiziki yacu bayamaje kwishyurwa already twatwaririye no uvuga ngo njya muri studio niba ari sheke hano nayisinye bayampaye bakambwa ati ngeje gukora ndirimbo nzakora media tour ngomba kuba nkwambaye niyo mpamvu navuze ngo sinzongera kwambara indi myenda yayo yose ngomba kwambara bakire I'm going to go to the house. Aburiya nkaga ugiye kureba abantu benshi baba bazi ko umuziki ari umuhanzi gusa abantu benshi bazi ni sura yawe ntarugo bazi ni sura ye aho gasanga arabandi ba G-Man gera ntunguye jo bundi dura muri video ya The Ben niwe umuntu nabonaga wipanze umwandiko abantu bose kugenda niwe umuntu yemereye gufata video nkubwira yuko naho ndi umuntu wakoraga kuri telefone manager wa The Ben oya wenda gashobora kuza nko muri batanu none se babandi se ba manager bihe byose Ndi devena so ndirimbo. Ndi kujya kuyibonye umuntu. Wayibonye uturandirimbo. No kuvuga ngo indirimbo ya The Ben ngiye uko namaje kubibona nta hani hure na yaye ndi bakururaga ishanga. None harukuntu baje bavuga ngo iyo foto ariko henshi akuzareba ifoto y'umuntu none barimo kumudepasse. Kubera ko buryo ifoto ntagida fotwa. Bajya bavuga ngo nta foto nta cyabaye. Urabona umuhungu nyine nk'uko ari legend ngiye uko mbibona ni ibitekerezo byanjye bidakwiye by'abandi. The Ben mufata nk'umuntu wabanjije gutuza kugira ngo ataza kuza kwa cyagisiga cy'urwarorero kimenyenda. Kubera ko uyu munsi none niba wenda aravuze ati ngomba gusohora indirimbo akahita abona melody asohoye video none arimo no kumushotora kuri abagiye bashyiramo ya sene yiwe yamamaye cyane ari gukurura umukobwa ishanga. Aje bone ntabwo abonye video ya The Ben ari gukina game afite manete. Afite na eh babishaka ko n'ubundi nubwo avuga ngo twariyunze ariko ashaka kumushotoramo gake gake. So none wanone rero tekereza ko mwe muri mama fata indirimbo mugafata video mukayihanganisha na lyrics mutegereza video isohoke Jack wendi yeye akome yemerewe cyangwa ya The Ben nayise nejo kanko bwiza ukuri uko dore B1 sha kwisi hose ala yari deliver kabisa nizo waza komara rikona rikagenda yego umva ngiye ukuru ngiye mbibona turetse kubeshya The Ben arayoboye sibyo ni tayiga sibyo ariko mu byukuri hari hano harimo guhangana mu kuno iyo ndirimbo we kwazibonye niye wabonye kubita yashaye kigoma nyakigoma niriya ya The Ben kwere ugendeye bega kigoma ugendeye kigoma rago kiba n'indirimbo yacuruzwa muri club kira kigoma ni neza mana umva indirimbo international bro nese kambaze nkubaza niki kidasanzwe mwira video ya Melody akoze kira kigoma
kira kigoma kucyana giteye neza kimeze fresh cyambaye bikini yacyo kigakubita umunyo hari uzumu challenger uburi mari ayayayaya mugaba rebe cyana kavuga ati mabarira bwa nyuma induka da kitri ukuri kigano cyo kristo no natangiye cyo kuzana mama ese oya aba kristo se ariko se turi aba kristo nubu nako turi aba kristo turi nako turi aba kristo ba biwa ndo turi aba kristo ba munyanja ngari ya biwa nji abatijwe mu nzoga none se reka dakire kanye nkubwira ukuri nazagira umuntu kubeshya urumva mu Rwanda umuntu ibyo yakigira byose n'ibyo yakikura byose nayinda mu Rwanda ikintu cyose wakora na macho yinda so rero nuka jubraming umuntu ngiye uyu mwanya rero nshobora kuba naripanze umwandiko muri biwani kubera ko ndi kubona nyina amafaranga mwayanyimye ibyo bitaramo byanyu nabijyamo wenda nizo promotion imbona zinagoye ariko uyu mwanya wa none nkabasha kurya kugira ngo umeze nkure bya bintu abantu bakunze so that's why rero nkubwira ngo ushobora gufata umuntu mwishushu abwo banze umenye ngo iyo shushu iri kumufata mu uyu mwanya wa none ni igihe mpamvu iri gutuma umubona mwiyo shushu kubera ko uyu munsi wa none wenda urugero nari mbikomojeho nuko bavuze ngo tujye gukora ikiganiro na cy'abakristo uyu munsi wa none njyewe ngiye kuri comment 99% kwijana zagiye zivugwa kuri Jack baravuga ngo hagwa umugabo uzashakana na Jack tukiri aho ngaho ntabwo yidekara ko yabonetse oya buretse kuwo mugabo yabonetse kari baravugaga ngo ngo ariko umukobwa ngo bazabona umugabo ngo uyu mukobwa ngo azabona ariko buretse ngo abanza nkibariza akabazo Jack enda nangiye kwita mvuga ngo tugiye kubyara vuba uramenye ntabwo bara guterinda ntabwo mana yanjye kubwire rero niba nerinda muzabimenya niba ninabyara byose muzabimenya ubu rero nana kimwe gihari biracyari ba gusa mfite umugabo gusa mfite umugabo tukira aho uramugabo ndi si pranka ntabwo ari pranka pe n'umuntu azanapfa muvuga ngo ni pranka aya n'umuntu arapfa bavugira pranka niyo umuntu apfa nyine mubigira pranka nabonye Uramugabo n'uwanyawe cyane pa. Byarabaye amaco yinda ariko mu byikuru hano umugabo wanje. Wanyawe? Yego. Mwahuriye he bwa mbere mu mujyi gukunda? Ntabwo icyo ari cyo gihe. Cyo kubivuga. Nabo se bafite bafite cyane bazabivugiraho. Bari ya eh none se. Ari none se urumva. Bagomba kuzabivuganya none se Jack n'umugabo. Abantu bose nibipanze umwandiko. Bagakora business guza nako ibyo birako mwabivugana. Cyane tuzabivuga. None. None se rega reka mbanze nkubwira ikintu kimwe gihari. Ubu nibyo nigo mbwira abantu uzakora ikintu ufite target. Uri kubyumva? Kandi ubona icyo kintu kitarimo kuba successful bire kuhindure ushake nibindi so rero uyu munsi wa none niba Jack afite umugabo wenda urimo kuvuga ati twari dekaraye nubwo tegereje nyine iryo vi ryabo cyangwa se niki kiri kimenyetso cyo se rizaba ubona rizaba oya rizaba kuba ko shara mujara mukunda pe ako biyo komo no tari wowe ariko tekereza uyu turi kumwe ni wowe ni njyewe c'est moi uyu waje ni wowe c'est moi n'ese kambaza nkubaza eza tukurebe ni wowe uheruka kubona Jack yambaye imyenda y'impenure ryari ntabwo kubatizwa kubatizwa eh arabatizwa cyakasiga yambara nk'abade none se ahubwo ubona uheruka kubona sohora ya mafoto ryari se ya mafoto amugana yagiye cyakaratubwiye yagiye iyo ababwire none se bivuye mu Burundi yagiye mu muyaga ariko nya gutanga sho ari jambo rimwe yavuze ndagira ngo nya gutanga sho jambo rimwe yavuze araryemera ngo mwoka byaramwe ngo nyakubaho yarimo yisabira uwitwa umuyobozi wa Ribu amubwira ati nyakubaho rwose ndabizi ko nakoze amakosa ariko basi uwo mujaki muri kuvuga yapfuye kera nka se byapfuye kera naramubonye namugaye ko jakati yabo ko bino nani kuba mu yima yapfuye kera ngo ni muze murebe jaki mushashya bimeze bite ubu jaki mushashya ni umuhanzi akavura karaguye akavura karaguye reka du shifting reka du shifting akazo akazo bakaravuye imvura yaguye akazo bakavuye pe akazo ko tugeze aho yatabazaga ariko kuvuga ati mwoka byaramwe mujye mumenya gutandukanya ibintu erega nabona icyo baba bashaka abantu bose burya bashaka ngo umwana akosa ntago burya niyo cyo cimira Ribu ntago ibigambiriye guhana abantu ibigambiriye kuba yakigisha abantu ko ibyo bakoze ari ibyaha niyo mpamvu burya yemera icyaha ugasaba imbabazi muri mu itegeko ryo ryose ku isi ugabanyirizwa ibihano so that's why rero nyine yarimo avuga ati mwoka byaramwe mwoka mwambabariye koko kuko nashaka izo hashtag zo kuvuga ngo ngo sinzi ngo abambara ubusa ngo sinzi ngo abaye ngo bavuga amagambo ngo aterekeranye aravuga ati wowe yapfuye kera abantu tubigije kuri Jack we ntabwo rukiye kwiyamwa ntabwo ari bakwiye kukwiyama wowe uye kuvuga uri royo nyine nk'umuntu nk'umutima ukeye ntabwo rukiye kwiyamwa ukurikije Jack wakiragiye
Chao, wende yabanyiya mama ikiragiye cyashize ariko basi nibanyiyamye mu gihe ndi muri yindi modo ma. Nabo bari kumuhotera. Baramuhotera na. Sibyo yuko Imana ari Imana nyine. Ufite ukuntu ibigenzi gato uvuga ati mwana wanje ndacyakurinze wumura. Naho ubundi reka mbabwize ukuri. Iyi Imana iza gufata ubugingo bw'umuntu ikabuhereza umwana w'umuntu tuba twarashize. Ndikubona. Yego. Aha, Jackie wakiragiye na Jackie w'umwungu batandukaniye. Sha aho bitandukaniye nuko ubu ngubu mutsigenze kwifatira imyanzuro naho ubutse nyine umuntu arakura sibyo hari ahantu ubu ngubu najya bakanyakira neza bitandukanye uko mbere byari bimeze bitavuze yuko ngo Jacking atazongera ngo kwambara ngo imyenda migufi ni ibisanzwe ko ngende umuhanzi najya stage nkambara ubwo buntu bugufi yankagenda nkashyushya abafana sibyo kuko ndi umuhanzi ndi umufashion nakora ikintu runaka nambaye two twenda tugufi ayo mabikini sibyo kuko uruganda rurahari rukora iyo myenda migufi ariko bitavuze ngo ndambari ubusaburi buri bujyari ntago imana ibyo biboro narabirenze sibyo nakoze igihe cyabyo cyararangiye ubundi mu yindi shusho kandi y'ibindi bintu bishyashya bitunguranye nanone singiye kwa mama pastel muramenye ntago ngiye kwa mama pastel nuguvuga ngo kabone nubwo wihariye urumwana mwiza buryo ariko Hari ibyo nibabariye ariko nano singiye kwa mama pastel. Ah, Jackie na ntukora agiye kwa pastel ubu ngubu. Ntanze. Ntanze kugiye kwa pastel. Oya nago. Ibyo ngibyo byapa. Ubuse narya. Ubuse Jackie. Ni ikintu gitangaje kwa Jackie. Ubuse ubuhamya bwo kuvuga ngo nari ikinda kireka. Bwamara kangahe karibwo mbona aba pastel bariraho. Si umwe. Ubwo buhamya ko yabuvuga rimwe bikarangira. Byagenda gute nyine nyuma yawo. Yuko hari ukuntu ureba hari ukuntu ukora rogo ukabona niyo iri gucuruza noneho icyo gihe kikarangira ugafata indi tape indi rogo noneho ukabona ya rogo ntibiri gukunda ukavuga se hahandi ko ariho nabakuraga umugati uretse iriya rogo se mu by'ukuri geranye iriya rogo ya kera yajya kiyo kiragiye na rogo y'ubungubu niyo ihe rogo icuruza rogo y'ubu ngo ki niyo rogo icuruza bira byarangiye n'igihe cyabyo ubwo ndi mu kindi gihe iki gihe rero ari kingiki nakiragiye nicyo gihe kinzaga amafaranga menshi mu byukuri igihe kimeze neza mfitemo amahoro n'umutekano kandi mo ndarya n'amafaranga ntuje ntajagare nafite umutima uhagaze meze neza mfite nyine like mfite fresh air ntuje tu ni iki gihe turimo ngo Jackie ariko nge nakiragiye cyambere nago nagitera amabuye nanjye nago nagitera amabuye nyine ndanjye abanzi reka nge ku ruhande rwanjye ari wowe ukabona uriya mu Jackie zirafata wajya kuzibona mureze ko nabashije kumwaproachinga kariyo gihe yarameze kuriya erega turakuzi oya ntagaruka mu nzi reka ngure ikintu kimwe gitangaje rero kuri njyewe muri impamvu nge narimvuze ngo reka mbivuge gutya abantu baze kuza kuvuga ngo Benovio cyangwa iki first of all nagira ngo ntangarize abantu ko nge ndi sansa rukoro mu mubiri wanjye wenda sindi buze kwisobanuraho byinshi ntica akazi ariko if you know ubwo umuntu ubyumva yabyumvisha ndisanze ruko zero alcoholic wenda ketse niba ari umuntu avukana ntago mbizi ntago nize ibintu by'ubuganga soba muri make ariko nge ndi soba urumva yaba ku bitabi yaba ku bindi binyobwa bindi bisembuye nibyo nareka ariko nabivuga gutyo nari cyanda bankoze sibyo kuko ntago ndi umuntu wa mbere wenda ushobora kwamamaza ikinyobwa atakinywa abitwa ba The Ben barabyamamaza sibyo ntekeza ko biri akazi wenda mu makontra ushobora gusanga nshobora kubanisha akazi wenda banambabarire ariko icyo nakubwira cyo ni kimwe njye impamvu uvuga ngo Jackie wa kera impamvu uvuga ngo ntago nabyicuza nari kuza kubyicuza iyo aza kurinda apfa ari muri biriya bintu ariko bishobora kuba byarabaye inzira yo kugira ngo abeho kubera ko Jackie ni impfubyi nako kabona mukundi bera ndeko karumurizaho nawe kubera ko ngiye we Jack singubeshye wowe utaza kuza iyo nza gusanga ufite ababyeyi baraguhamye barabanani ntago ngiye twari kuza no kuzakorana kubera ko ngiye nipfubye inzira upfubye cyo bimara iyo nza gusanga Jack ari wa muntu ababyeyi babwiye ibintu byose ugasanga arasaze nyine yanze kubumva ntago ngiye mba nakoranye na Jack urumva Jack nta ababyeyi bigeze amuntu akagamo oyabo nta bandi mwana umubyeyi wundi mwana akurira uko abyifuza mwana byo nuze kumbira ngo buri umuntu ugeze umubyeyi ese umuntu utaragufashe ngo akurira ishuri cyangwa gufashe uraza kugaraza kuguteresa se maybe ngano bwe bugo ryinga tuza kandi ko byasha je ntago nzafatanya kimwe n'umubyeyi uza kunenga amakosa gusa azisho no gushima ibyiza ubu si umwanya none nyuma yuko umaje kuvuga ngo ngenda hindutse ukidekara ku mugaragaro ninde muntu uragukana na kanyenyeri ngavuga ngo Jackie ngo akoze ku dada inde dumba yaragushimiye cyo mundi yaramushimiye ariko ku munwa dumba
yaba kuva mbere bari n'icuti n'uyu munsi aracyamwa n'impanu dufite uko tumeranye sibyo udumba wo muri bumuvanyeho mu gushimye babati bashiza ku ruhande ndumba cyo tumuteruyemo cyo tumuteruye ni ndemo mu bantu bose ba commenting bara bagiye ba commenting ba commenting usije kuza kuvuga ubusa mu gande kare yimivuga ko bavuga ku busa mwakoze erega reka ngo bice cyo bro reka ngo iki kintu kimwe ariko bitavuze yuko ngo Jackie ngo nokuri warakoze ngo mama ngo ndagushimira ngo ndagusengera abantu bakorano baraza kunyangana ngiye ndi kuri mikondo saduka mumbabare cyane njye mba nibere mu kazi oya ni we wahanzanye reka mbanze nkurabure ikintu cyo nabwira abantu ni kimwe umu Jackie niba yarafashe iriya nzira akayinjiramo uri kubyumva aba ni ibintu byamajije kunanirana byari kuza kuba ikibazo yataza kuza kumva inama z'abantu ariko umuntu wese washatse gucuruza akajya kuri tuba kibaraguza ngo ripu ngo ndabatabaza ko nabagaburiye ngo ndabatabaza kandi ubushize bakoranye ikiganiro cyakubise ibihumbi ijana muri adisensi ari ukuntu babigenje kuri 21 yafashe umufungo yarangiza ejo hamagara Jackie ngo natuzira burese Jackie akahita amubwira ati nanjye niba utantamo ntabwo biri bukunde uri kubyumva akahita yiterekera hariya ngo ripu ndabatabaza ngo aba bana b'abakobwa ngo bimeze gute nokajye mbwira ibyo bigo ryigera kujya kuvuga ameze ate byanga byakunda bijya gusa nk'abakobwa bijya gusa n'abakobwa ra bijya gusa n'abakobwa ubwo nyine nawe ariyize abakora ibiganiro birya iminwa ngo abareke ibigo ry'imana Ndumva mbyize amatsiko yo kujya abantu ndumva mbyize amatsiko ntabwo ari ngombwa kuko ibyo ntabwo ari byo byanzanye ariko wowe tamuteringi yu ntabwo wabakeka Ingase cyaje cyaze cyaje ubu wabona yanabamenye ariko ni hamwe je wabambwe Indese Oya so ikintu cyo nakubwira cyo ni kintu je yanze kumbwira kandi ko je yamwe ubwo nyira ari yumva rega nabyo byiza kuzirabura neza wowe ntagare ngo nza kuvuna indese ni munini aradubuke cyane eh nyine bwo niba n'urundi umunyeze nk'abagore ubwo niwe navugaga gusa ashobora kuba afite n'ubwanwa yego so guys rero ikintu nakubwiraga yego cyane utereke kuri bya biganiro nagiye numva nk'ibya Jessica ngo yise kabyindi urumva ugasanga umuntu iteretse kuri kabyindi wa mugani wa Jessica uje kuvuga ibintu by'umwanda ntabwo akiterega ku mwanda ngo ure kuvuga umwanda uri kubyumva uravuze ntabwo akiterega kuri kabyindi ngo ubure kuvuga ibintu by'umwanda kubera kuvuga n'ahantu uri ushatse kuvuga abantu bakora ibyo biganiro nyine byo gusebanya noneho mpamvu njye navuze ngo uyu mwanya wa none mpanganye n'umuntu ukoresha imbuga nkoranyambaga nabi naripanze umwandiko bangira umubig energy mukuru nyuma nza kumva ngo byabaye agatsiko ndavuga ati ndi umubig energy ariko utari mu gatsiko kubera yuko njye big energy nta kibazo ngeze mpura ntabwo nta kibazo ngeze kuri perezida wawe n'ubu ndiwe ntabwo mbere ko video zirahari ariko nta muntu nyoboye ndi perezida ku bwanjye nta n'itsinda mbarizwamo rya big energy ariko ndi umu big energy no mu maraso ndi umu big energy njye Nsengimana Benjamin mu mazina yo kwiranga muntu reka kuza kugira gute reka kuza kubica ku ruhande njye Nsengimana Benjamin wimitswe nk'umu big energy mukuru kuri kamera ndi umu big energy utari agatsiko sinzi n'ibyo ni kubyumva yego kubera yuko njyeyo umwanya wa none ufashe na telefone yanjye ushobora gusanga nta hantu na hamwe mba muri groupe y'aba big energy nta nama wenda zibera sinzi wenda ya platform zikoresha inama wagizwe umuyobozi wa big energy uri kubyumva wagizwe umuyobozi wa big energy bro njye kiragiye kandi nasobanura abantu njye bajya kungira mu big energy mukuru nemaje gukora ibikorwa by'indashyikirwa bro mu big energy njye nkuko namajije kwipanga umwandiko ngavuga ngo nshaka ko abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga neza ariho hashtag yanjye nakoreshaga hashtag ivuga ngo aba big energy muhaguruke turwanye imikoreshereze mibi y'imbuga nkoranyambaga niyo hashtag nagiraga uwo mwanya wa none ndagira ngo mbigire ko kari akaboro kari ngo karongo w'aba big energy biriya bintu njye nabihuje nta nubwo ari ibyayagwa kuko yagowe yakoraga gutya avuga ngo ngiye kuzana rokete ni zizi nyuma video urayibonye yatangiriyeho ngiye kuzana rokete noneho ngiye mbonye kari akantu bya bitari by'abamatiku mpita mvuga ngo ngomba kwita mbikuramo noneho siroga mpita mfata challenge nakoranye n'umuntu bita mitutsu none mushimira mvuga ngo geto yuti gatatu uri kubyumva
rasa rokete. Eh. Muri makino. Ubwo bakoze mobilisation. Ibyo nakoze njewe naga ari cyo kintu cyatumye ryako angirira ikizere. Ko nagura nsanzwe ndi cuti na yago. Yego. Uri kubyumva? Yakugira ikizere atari. Abonye challenge arayiposting nk'umuntu umwe mwaragirengagije guhera na kera. Bandi. Uri kubyumva? Abantu bo muri showbiz bene wabo bafitanye ibibazo njye ntago bindeme. Ko namu gifitanye no kibazo. Uri kubyumva? No no deni nyuma yaho mbanjije kumera gutyo nibwo umuntu bita yago. Yahise ambwira ati Benovi nambwira ati Jago ko ndi mu kibazo cyo kugira ngo udufashe twe twashinze itsinda niyo mpamvu mukunda bro twashinze itsinda ririmba nta kuntu wewe wavuga bikagera kure muri iyi myanya urimo mwiza muri mwanya abantu bo gutega amatwi wadufasha byiburukereka abantu ko byibura umukobwa wanjye we gushinja bira bintu na bino yamaje guhinduka mani yamukoreye ikiganiro cyiza cyiza cyadanje bro ubwo nabonye Jackarina cyadanje utaza mu kiganiro uri kubyumva arya nago yari ingona amugari oya nagara ingona mwaje tugituruka ibyo bintu noneho nyuma yaho yagomaje kubona ibyo yemera guhostinga ya nani ya Jackie Man kae Jackie abantu bose bitwa ngo bafite amazina bari baranze kumuhostinga kubera iki bwabugo na bwabo badashaka kugira ngo bazane umuntu umwe ku murongo muzima ahubwo bagashaka kuvuga ngo ngiyewe ngo nago nagushyiraho ngo wahamagaye umuntu ukabwoshira ikiganiro ko ari bwo bwambe nabonye ko bishoboka niba yaramufashe akamukoresha ikiganiro abantu bose bajya kureba ukavuga ati Jackie uyu niwe Jackie nkeneye kuki naho undi muntu wamufashe ufite platform ya danje nko nkabarango ni basabe nabandi ngamutereke bamubwira ati Jackie ngiyewe noneho hano hantu ko nirwo mvuga ngo murafasha ngo mufite ngaba diaspora mukorana ngo iyo barebye ibiganiro ngo bararira bakaremera umuntu ko nageze mbona mukoresha ikiganiro ngo umubwire ngo Jackie ko twakuremeye twaguhesha amafaranga kutahindutse uri kubyumva bro kandi yabikoreraga n'ubuki nyuma y'ibyo byose kugira ngo ubyemere ko ngiye mfite ishingiro amambere n'ambere ngiye nagiye nkurana n'abantu mbona ko abantu si yanze cyangwa se abantu societe yanze kwikubita nahere kuri Pirato Pirato uri kubyumva nena mwihanganisha ko uyu munsi none narafunzwe nyuma yuko akoze ikiganiro agaragaza ukuntu ngo zikoreshwa bakagira ngo narimo kubikora kuko ngiye ra video bayikora nari impare uri kubyumva bro Pirato turakura nakura volume niyo abantu turabajagaraza ira video nabo yari kubyitaro byanyabyo ntago byari byanyabyo bro kugira ngo nabyemere none rekamera n'umuceri Pirato ari ifitiye gahunda kuzigira muri America amaje gushakana n'umugore we bungubu bamwumve ngo nyine byamugize ifite kwera ku mugore we bungubu ashobora no kuba zingwenda Pirato ngo yasubiye mu byo byagenye karatu arabisubiyemo urumva buretse aravuga ati ngiye gufata umwanya nkora ibiganiro kuko nyashatse ko tubikorana before ndabwo ngatero nge nako nikurebwa cyane egira no afite platform nini kuryo kigano cyagira no ku bantu benshi ariko none naboneraho kubwira uriya muntu wakoze kiriya kigano yashyizeho titre y'ubugorji anashyiraho introduction y'ubugorji ntiyanashyiraho ngo yandike kuri video ko ari inyigisho video y'inyigisho kuko yaza kubishyiraho nekeza ko atari buze gutwara nde Pirato uri kubyumva kandi ubwo Pirato arafunze Pirato turakorana bro genda muhanze mukansaniga gake gake uwitwa Sankada Premier ninjye namugaruye mu kibuga uri kubyumva bananyemera ari nk'iwabo mama warabizi banyemereye inka uyu mwanya none nako bigeze bama inka yanjye uri kubyumva bro da premier amugaruye mu kibuga naga meze neza ntiyavuye kubebye bwenge none yaba umuntu wa danje yamwagara ikeri nizo zaze zaramwisha abantu bakavuga ngo umuntu ngo niki baga mana igeze guhamagara junior giti numva arambiye ngo beno ngo rero ngo we no kutize neza ngo uzasome ngo indwara ngo ziterwa no kuba aranywe inzoga nyinshi ngo kuba uwo mwana yikubita hasi ngo nta kibazo kirimo kandi ngo umuntu yikubisa singe ari kumfira amubwira ati umuntu kamfanye nge bana we munzu ibyo naga byo naje kuvuga by'amatiku hano urumva nakoranye na Pirato nkora na Sankara nashatse no kugerageza uwitwa Negiji mbona ntago biri gukunda neza kora ko ari kure yanje oya nibyo ese barakoze oya bibretse tugira no kuvuga ngo Negiji afite umuryango kandi ngiye ndi gukora n'umuntu bisaba ngo tube turi kumwe kubyo nyine ubuzima nyine mbasha kubuhandaringa yaba Sankara twabanye mu nzu yaba Pirato twabanye mu nzu Negiji we byanze kwa ko nyine yabaga kimisagara ngiye mbikagugu nyuma yaho mfata Jackie muri abo bantu bose ntekereza ko wenda uwo navuga nashimira n'Imana byabaye successful n'uyu munsi ngo banagenda nka kaga kontra tukarya n'amafaranga ni Jackie kubera ko wenda we yakomeje kumva abantu oya ntago twabanye mu nzu kubera yuko Jackie oya mugani yari kwitandukira yari kwitandukira so rero cyo nakubwira cyo ni kimwe uyu mwanya none impamvu n'imikomojeho yaga ari ngombwa ngo umuntu bro niba umubonye ho def ushaka kumusunika aho mwereka inzira nziza wacamo icyo gihe rero nibwo nahiretse uyitwa yago pondat mwereka proje zacu aranazishima adufasha kuri Jackie Jackie niwe atangira kubyumva kurumva nyina yimubwiraga by'amagambo ntiyumve ko ibyo bibikora akavuga ati siko nagira nka zirabura ngiyewe bakama n'umufungo n'abantu kuko naje wanyishyuye reka nzirabure nta hejo ndye buke ariko ngira ngo nawe kiganura akoranye na yago kandi ikintu yamuhaye ngira ngo akibonye mu mugisha wenda we nawe araza kubibibwirira mbona ko ibyo bibikunda ubwo yago simaje kumushimaho rimwe
sinamushire sankara tugaruka nawe nkamwerekaga ko ngiye twakoze ibiganiro burangire ibiganiro kera duvuze ngo da Premier Empire ariko ari igihuha Review Nation nuko nge nabyitiraga umuntu nyine ryandi twitiraga abantu uri kubyumva urashaje nimba ari wowe uri ya ntago ruwa nona ntago nduwa nona urumva ko ibyo byose mvuga mbizi yego nakomeje kubona umuhate ngira mu ibyo bintu amaje no kubona ko nyine umwana wanzwe ari ukura nibwo ngiye isampanga kazi ariko ikintu cyamukomye kugyanga nangira mu big nage mukuru nuko yagonje nafashe umuntu twa Skytu ubwo kamuramaraga kumukubitaho kirondo ahita amwubika avuga ati wowe neye mu biganza ngira ngo mwabonye ikigani amaje kumukubitaho kirombe kitakavuza ati ndakuzimije urumva rero icyo gihe ngewe urumva naye maje gukora kanu Skytu urumva mane nababona ibicere nyine barakomeza nyine nk'umuhungu ko turabana abuta mu kigo twe turabana bimuhanda gusa cyo mushimira yanyeretse uburyo nshobora kwinjira mu kimwe n'ibiboro bya YouTube kuko mbere ntago ngewe narahostinga gusa ariko ntago nzi kuzibura cyangwa se kuba nakiterekana nanjye nkabakubita umwandiko uri kubyumva babyita kuzibura urumva noneho ubwo rero umuhungu amaje gucomoka urumva ngewe muhuje na yago kugira ngo ibintu genereza yago singomaje kumukonfirima bwa gatatu bwa kane nafashe utwa bati makaca na ati bati wakoze film bita diaspora wanyinishijemo mu bamain na gita ndumukozi wawe ariko film ikwiye kumwacishije ku gicano cyazimye ntago izare gufitanye ibibazo n'ababege nayo tugira vuba vuba gusaba imbabazi vuravo ese bose buri ya twatuzi ko bari gusaba imbabazi kumi no semwa bora bose baje gusaba niba ubyibuka neza ka video ka mbere yago yamfashe arimo kuvuga ngo wamubonye Benovio ndi mu manda ntwaye moto yaje ko ngiye nditwara nta muntu nsaba uri kubyumva ahita ambwira ngo Benovi ngiye kubw'ibyo ngibyo ngiye ngugize umubege nace mukuru mukuru guhera kuri Sankara urumva guhera kuri Jackie hehe abo ba Sankara abo ba Skytu niho twagiye duhurira nyine mw'ibyo muri izo biri oya kamaro yagiye kwipanga umwandiko nk'abandi bahungu bose ariko nawe nuko wabonaga twashumitse nese ko iracu no twamaje kwigira abantu barenze gusa nawe yabonaga ko twashumitse amaje kumwubika ikintu avuga ati bira bineka mikirenga kuko ni twabikoze mu buvandimwe nka showbiz nawe ntekereza ko nakibazo bafitanye umwanya wa none ikamaro yabikoze we na ya oya bari abonye nene kwa kuri muramu kabone mugashwana umuhungu akahita avuga ati ranyeka nkoreka ko ni bad manega kamaro buri ari muze kwizimbura nawe ni umusaza kamaro ni wakera narashaje ni mukuru cyane kamaro ni wakera ku buryo zira akoro za paparazzi ari wazitangira ni wazitangira rero kubwira kamaro ngo azumubwira ngo sinzi za revenue ngo zibaye tarane ntago bikunda cyane uri cyane so bishatse kuvuga iki rero ngeho ngaho ni wona kwigrade ryo kuwanga mu big nage mukuru uri kubyumva ariko yago yarenze ajya mu Bugande nta groupe turakora nta nama turakora nta kiri kintu kigaragaza ko wenda mpagarara abo bantu gihari gusa ibikorwa yagiye akora nge byaranshimishije cyane kubera ko uyu mwanya wa none niba umuntu baramubwiraga ngo yago wakoze amakosa wazanye ibintu byamuko akita asaba imbabazi yago wakoze amakosa wakoze ikiganiro nawe uri gutukana ngo nukore amakosa agasaba imbabazi mana uwo muntu ndajya kwitarukanya nawe ngo bimarire iki ngiye biramarire iki niba bumva arimo ibigize icyaha bazamamagara ibisobanuro ariko bigabona ziba zimeze ariko njyewe nta muntu ndirira nta mama nta data nta nde nta kintu nta muntu ndirira nuko kuko nabamubigira neza njya kubyihakana mvuga ngo ntabwo n'umubigira nji ngo baramaje oya njyewe ntekereza ko icyaha ari gatozi impfubyi zarakaye oya icyaha ni gatozi impfubyi zarakaye hey gusa icyo nashimira Imana ndi no gusaba leta y'u Rwanda muri rusange mutubabarire muganirize umuntu witwaye Gopondad kubera ko bari abafana byagora nyine ahinduye izina ry'abafana bya bigoranye tumenye ngo ba bantu barafashwe barabiryozwa ariko abafana bayago tubakureho icyasha cyo kwitwa agatsiko rwose nibyo niri kubyumva iyo ngiye wisubiremo neza kuri seri aha kambanze n'erigize imaso cy'umusaraba kambivuga nitonze ubutumwa ngenera abaduhagarare cyangwa se abarebe bigize ibyaha kuko ntabwo ndi buze kuvuga umuntu bajya bavuga ngo amagambo menshi avamo ibicumuro so twebwe rero kubera gukunda umuhanzi wacu twisanze muri timu bita Big Energy ariko itagira groupe nimvuga timu ni abafana reka mbibyite gutyo na tetavuga ati ko wakanye ko ntagatsi kuri muri gukabukarimo nyuma yo kwisanga rero mwiyo fan base biza kugaragara ko hari abandi bantu biyitirira iyo fan base bagashinga agatsiko gasho no kugira nabi leta y'u Rwanda n'abatuye u Rwanda nk'umuntu uzi neza wavutse muri jenoside akaba yarabashije kwigishwa amateka y'ibi byaranze igihugu cyacu utifuza ko u Rwanda rwasubira mu bihe bibi rwanyuzemo
turagira ngo mudukore investigation niba hari abantu biyisaba big energy bagakora ibyaha babiryozwe noneho big energy ihanagurweho ibintu byose abantu birwa bayivugaho ibe fan base nkuko habaye hindatwa habayeho ibisumizi habayeho oyanje bya perinero gikundiro gufani club nkuko habayeho babandi banoresi babitanga iki inkora mutima za medi habayeho n'abanoresi nabo ndi kubibagirwa gake gake ariko gake gake mudutandukanye nibyo birura kubera yuko nk'uyu mwanya none mvuga big energy fite ubwoba kandi nzi neza ko nta cyaha nishinje murakoze cyane mwamfurama oya buretse kuri kivuga ibintu bya big energy ariko ubwo ndinde wo kutumva ijambo ryo hagarareye abugenza cyaha mu Rwanda avuga ko big energy ari agatsinda okay ndinde wo kutabyumva ariko mu big energy Mamu y'Imana njye mpana yagusha Imana yago nuhindura izina ry'abantu oya mani jewe mbirahiriye hano kuri the choice njye mpana yago n'umutima wanjye wose kubera ko niwe muntu wangirimuwe mu miziki yanjye bro angirimuwe aramhostinga bro mvuga ibyanjye abandi bantu bose nababwira gati wampaye ikiganiro bakahita bantera amabuye so yago ndagufana nongera mbisuremo ndagufana ukabumu big energy ku mutima that's easy Jacket twagi ari ku cyo mwana mama y'Imana uri mu big energy rega share te Rwanda dukunda turi abantu b'igihugu Jacket wey umenye neza aha nge numenda none ikigano mwagishimwe nabayikiragi naba bazimwe ditumi udahari akiya mungu nabayikiragi none mu big energy njewe mfana yago ni sister we mfana yago sha nzarindana na mfana yago Niki kiye kintu kundira yago? Yago yangiriye umuhe abandi bose barimo baransekera kandi bari gusekera ku mutsi w'iryinyo nta rukundo bankunza ari ukunshaka hamara mukono kuncuruza ariko yago yanyeretse umutima wa kimuntu anyereka umutima wa kibyeyi anyereka urukundo tu rwanyarwo anyereka ubumuntu turetse ibintu byo kuvuga iki n'iki ariko yago mana ni izina ry'Imana yanyeretse mu Nuguvuga ngo yago numwe mu bantu bakuretse mu abandi bagutaye cyane banjugunye abamerika n'umurongo muzima banciri imanza bagize reka nange mvuge avuze cecek nawe bikiragi urumva kuri kw'Imana akya mungu njewe jaki usana se sharoni umwana wa ndabarasa Thomas umwana w'abanyemina ndarahira izina ry'Imana yuko imbere y'amategeko yuko yago nzahora mukunda yago ni imfura y'u Rwanda yago ni imfura kuri njye kuko ntacyo atakoze yampinduriye ubuzima hari benshi yahinduriye ubuzima harabo yubakiye amazu harabo yishyura amazu buri munsi hari abana yafashije barara mu biraro abakurayo ntacyo atakoze n'abandi bigira abantu bakomeye hano muri showbiz bari abigize abantu bakomeye nabo babaye abantu bakomeye n'ijwi ryawo ryumvikanye kubera yago n'ukuri kw'Imana njye ndarahiye izina ry'Imana yuko yago nzahora mukunda pe nanu zamunkuraho ariko nge ndo mu big energy ku mutima uramba kamivuga nareba kuri mikoro ngakuzu kuri kintu cy'imbere kirenze bamwe niko mu dashaka kubyumva ndagiye kubona buri zitangaza urasuye buranyica bwarankubise urumva bwarankubise ndavuga ati oya mbashe no kubwira umukaritasi nagiye gukora ikiganiro mana imaje gukora ikiganiro nge nsobanura ibintu uko mbyumva mwana arangije mwana ndimbona agiye kwandika bititire by'ubugore y'Imana ugasamune mu kwandika titire niba bazi ko ari muri limbo batabireba abagomba kwandika titire nk'ibintu navuze urumva bro pana kujya yagiye kwandika titire yo kunchirisha mu byanda ibyo yavuze habe kwa kuri nyine bakuru dutiza nk'uko nguko ukahita utangiza gatiza etro none aho mbona yona kugaya abantu batumva batashaka kureba ibiganiro wowe ugiye kureka ikiganiro urebere intro Wakomeje kora ikiganiro ukumva mbogo muri content ziba muri body ukera kumva intro gusa ukabangura soje niba ari ubumega buke president rwanda duhaye internet yihuta kwe je dafata internet yawe ngo wumve ikiganiro kana uve check check up kana ifugira ku byindirimbo yanjye njye oya buretse urabuvuga reka nange mvuze mvuge Yego. Nese sibyo. Komeza ratumbi. Nago muvukana. Oya nago tuvukana. Turi shoot. Ngira rat. Amari munda ari. Je bari ko ngiye. Je bana bivuze pe. Epa na yago. Cha nzajya no mu butaka ngifana yago ubanza no mwijuru. Mwijuru nzaba ndu umustari. Mwijuru nzaba ndu umustari. Urumva?
Oya kandi njeje nzabamagaza ku muryango. Umva, njeje Jackie ngomba kwandu umustari ndi cyamamare no mwijuru. Urumva? Kandi mfana yago. Eba badavuga yago bonda. Ukunyanga no kusebya. Ibyo birabareba. Kumvuga no. Ibyo birabareba. Uzagira ibiki n'umustari no mwijuru? Njewe kiza kugira umustari mwijuru. Njewe ngomba ngomba. Yesu azabashaka abantu batwitse gusa. Yego Yesu azabashaka abatwitse. Ijambo ry'Imana rabivuga ngo ntaga Imana yanga umunyabyaha. Yanga icyaha. Washobora kuba wirirwa wishyira imbere, wishyira imbere. Ngo azasega ku muryango uhagazeho Jackie Jashe yaravuga ati injira twararimbanye shamu. Injira na. Ibaze Jackie ari ku muryango ku marembo. None se eka maze ngubwire. Turabirwa ngo byo gora ngo mu. Fuye Jose yamaje kwiyeza. Nawe rega wapfunganya none nuje mwiju. Naba afite icyo ngurusha. None. Abantu bose batuvuye mwiju sano ko bakoze ibyaha bya data. Njewe ndimo ndavuga ariko. Ahubwo nje mumbwire bimeze bite. Mwijuru. Ahubwo muzaza kibazo nashaka gusaba imbabazi. Njewe narabivuze ariko. Ashaka gusaba ku muryango. Njewe narabivuze. Abantu dufitanye ikibazo. Muri yizi. Mu mitima yanyu muri yizi. Hari ibintu watonze. Uzamushyiramo imbaraga. Hari ibintu. Hari ijuru wamushyiramo imbaraga. Oya. Hari ibintu mukora mukabona nibiri kugenda neza kubera yuko ugifitanye ikibazo na na Jack urumva abantu dufitanye ikibazo mu bikire yari murabizi ya hariya unsaba imbabazi twiyunge mugiye bitari ibyo ngibyo ejo numbona ndi kwitwara ejo ukabona udukasi turi kugira gutya dore ko amafaranga ari ayoboye muri inosi akiya mungu ukaza uvuga ati sheri shufu Ndabuga sherinde sheri wande sheri for what for that una senso hari nabo mbona rwose ibyo bigende mbaburatse banze ni matature nanje hari abo mbona kabisa nk'abantu bari kuza nyandikishwa bari kuza vuga ngo kwa nyanze si inkuzi nubwo mbere nyandikiye ngo bitese ngo Jackie sheri wande gashiri ramenye sha Jackie na nyoko Mumbabare nimereye neza ndi mu mavuta nimukaza kunera isaseme mane urumva mugihe nagutabaje nunabari mugihe nagusabye ukanyima mugihe nashatse aho kuryama nkarara hanze wo uri mu maetage wanze kunyingurira ejo mundu kabona Jackie yimereye neza amabuna ari hari ya mabera ari hari agatuza kameze neza inzobe n'inzobe amafaranga ari kugera gupeye ingo buri munota yimereye neza araryoshye ngo ni bene wacu Oya babareke mwana na. Wowe tonze uretse umuntu nako mbivuga byose. Ngo ni bene wacu. Harya ndara kwisimara wari uri. Tari bene wacu. Ariko ndiyo mwana. Mugiye dufitanye ikibazo tutaragikemura. Ntuzagira ikintu uza kumbaza. Dufitanye ikibazo. Wowe. Mbivugiye hano kuri The Choice. Njye umwana w'umusinga. Umwana w'umusinga. Umwana wa ndabarasa umwana w'abanyemini. Usana se Sharon amazina niswe nababyeyi imfura cyane mwana w'inkotanyi umva uje nanande naninye we uratse gato Jackie aka Jackisha Jackisheira wase urumva je mugiye dufitanye ikibazo tutaragikemurana uje nande ba wiruke amaguru yawe nyamune mu kirere wiruka uko nibyo mwana utanyegera cyo wakumva kabona mukomeza kubera yuko unyanga nzamwanga pe Unyifuriza ikibi nanjye mwifuriza ikindi. Umvumira kugahera nanjye muvumire hano ngo. Ngite. Jackie tukiraho. Menete. Barakijyaho. Tukiraho ngaho. Ubwo nabwo nigeze kubona ikiganiro wakoranye na Kasuku cyane akuriza bya Atari. Yego. Byatumye nifuza kuza kuza ikibazo n'igukuru. Nibariza rata ndagusubiza. Bera ubucecetse. Yagize nk'aho yitirira ko mwabanye cyane cyangwa afatanyije mu rugendo. Ubona bizi neza. Uretse. Yigira nk'aho. Ceceka nisobanurire. Waje kugira nk'aho warabigaragaje kugaragaza ko atakubaye hafi. Ko wahasorinze ku bwawe. Jackie n'ubundi twabonye ni Jackie wizanye. Yego. Narizanye. Na wanzanye. Nawe. Nta makuru dufite ya. Usa na hawa akaboko. Mabwa ka Witonze ho gatoya. Ceceka, ucecetse. Nivugire. Ahita nkubita mu kiganiro. Uretse, nta guhonda nka kugwigiriza. Hari uwamaye akaboko. Tudasangiye amaraso. Tudasangiye ababyeyi. Nacyo dupfana naho duhuriye. Buryo baravuga ngo inshuti nyashu tuyikura ku nzira. Uramba barire rero. Bariya nibo bavandimwe n'uwo muryango mfite. Abo ni bo bawo. Narigeze kuri ibyo ngibyo. Sorry. Nibyo. Narigeze kuri ibyo. Uwo mu ndeja bazi ko bamuvuzeho, cyangwa ngaje ko bamuvuzeho ugahita urira.
Ina mami yibutse nyine ibintu bitafite kaciro cyane natangaje no kubona bakubwira urazana umugabo n'iki ko atakere umuntu wa undi umurakare utafite ikintu wazo ariko umurakare ariko uzaba umuntu yisonzeye arimo kwishakira amafaranga ngo numurakare aya mu byukuri mane gatuvugisha ukuri ngengira amaranga mutima sibyo Jackie ndakunda Jackie ndu umuntu mwiza Jackie ndu umuntu nkabandi ngira n'umutima woroshye ko ndu umuntu ngira no kurakara kuko ndu umuntu urumva hari umu na umuntu utarakara niyo waburi mara namara ikuhari nanu mweru hari muri nos umuntu wese ararakara umuntu wese yarira umuntu wese yababara akagira agahinda umuntu wese yapfusha umuntu wese yahura n'ikibazo sibyo rero mu gihe umuntu ngiye ambwiye ikintu kiri bunkoroge naramubwiye ati full stop kuri uno muntu n'umuvuga uzibonera kaga bireke ntabwo ibyo ngibyo nyine ni nk'umuntu ngiye navuga ati nta nubwo rekarongera nanga gasopo umuntu wese uzongera kumbaza ku muryango akambaza ku mugabo wanjye cyangwa banayiteretse kuri kabyindi iyo watangiye kuvuga ushomoka avuga ubugoryi imbere y'Imana ku buzima bwanjye muri privacy imbere y'Imana Jackie mugenyi humeka mfite akanwa kanjye kangaburiye imyaka ingahe nanisaka kingaburira nzitereka yara kuri kamera nge noneho sinakabyinde nonge nzitereka kuri kamera kuri live yanjye kuri space ngeho ngushishure mu matature mvuga uburyo kiwambara kikaba turicitse kera mvuga ibyawe byose Ni mana fufu umuntu wari we wese man uzifataga umuntu wese uzaza muri privacy yanjye atozo gatoya buretse na utabije utashaka kunzamukaho ngeje kubunga urwego twa Renz yewe Jackie narenze urwego rw'agatwiko urwego twa Renz ko turi kuvuga ibikorwa ndengurwego rw'amatiku ndengurwego rwo guhimba ubu Jackie ngiye urwego ndiho n'urwo kuzana fact nirwo rwego ndiho urwo rwego ndiho reka nkubwire rero nshuti yanjye muri abo ngamvuza amakabutura acitse bari isi kandi bashatse kuzana umunwa muremure urumva hari n'abarwaye imvunja banza wumve Jackie rero nuramukumva yego cyakoze reka nongere mvuge numvuga ukabara biri kukugaburira uzavuge naribi ikibi ni ukurengera ukajya muri ukaza muri privacy yawe ariko ntabwo azageza kumusubiza nahe urumva wete wagatoya nanone biragoye kugira ngo uzabane Jackie yaje kugusubiza abone utari wo gusubizika kabisa biragoye hari abantu atari kuri level yanjye nubona rwose ugomba kumvuga ukabona biri byakugaburira kuko nagaburiye abantu benshi nanubu ndacyabagaburira kandi nanjye barangaburiye ndanabashimira mani urumva kazi ni kazi bro turi guhurira imihanda Mr. Jackie wa mukobwa wakuvugaga kera ngo wambara ubusa ko atarakuvuga ko wabihinduye kunyanga nakunsebya hari umukobwa wamutwikiyeho koko yakoze ibiganiro nka 200 mukecuru mukecuru sinagwaye hit se ko ataravuga mu mwiri sinagwaye hit ko atavuze nagwaye hit ari umuhungu ari umukobwa mu ruhengeri ntago muzi naguhaye hit mukecuru rero kuraje nongeye kuguhinda ariko nari by the way oya namugaburiye kubera yuko yaramvuza abona nibyo biryo byo kuvuga ibyiza byawe bavuga ibibi gusa yabonye ari byo biryo ariko ari yo maramuko yiwe abona nakundi nyine ari vugiye kananje nanje naramumatapuye azadrape kampani irimo kwamamariza rizinga nibyo mwagize mwana kiriho kamera ndabona itandibo eh banyarwanda reka mbanze mbarabo ho muri kukure ese mwo kabyara mwagize ngo ndi muri ba bantu bambara imipira y'imfashanyo ndapfero no oya araba no hari imipira urumva ubusanga bagiye nk'ahantu habereye event runaka bakajya babanagira mukayirwanira mukenda kuvunagurika wagira imana wawe cyura njya mbona abantu bo mu cyaro bajyana no guhinga bakajya n'ahantu hose no mu rusengero njyewe narababwiye ushize nari dekaraye ku kiganiro nakoreye kwa Clement ndababwira ngo nta na rimwe uzambona ntafite umukire wanjye niyo mpamvu n'iyi sinshuti y'ababosi urumva so bishatse kuvuga iki rero ko muvuga mukavuga guzwa ninde muntu byibura bavuga ngo mfite kontra nkesha tu zirimo kungaburira umuntu ufite abakire banje babiri uri kubyumva mfite bwanje je nifite na ujama phone zishop abo nabantu bose bamereza amafaranga uri kubyumva ese mwaze tugacenjinga tukavuga ngo dukoreshe imbuga nkoranyambaga neza tukava mu matiko kwese twumva ko showbiz twaheza na moneta bundi kugira ngo ibazo byacu bikemuke moneta kwiye kuba yihari leta kuri hafi anga mundi leta ibi ahantu hose undi habera icyarimo ni nk'Imana kubera yuko leta bigomba kureba ukoze icyaha ngwino tukore ku murongo mwiza utaranduza abandi ngwino hano kuki nyine mutegereza gutangira
kuyihamagara nkaho itari kubire kayidahari kandi uko ara abantu bigeze eh gukeba abantu mwese urushye kumunwa we eh bama eh batamuhamagara ndetageze guhamagara eh batamuhamagara barani ba papa barani ba mama erega nawe baguhamagara n'undi wese bamuhamagara reka nkubwire ma uko wabumeze kose mugira umugiye gukira Rwanda itegure yuko ara hantu gomba kuhagera kubera ko nta na rimwe ndajya mbwira abantu amagambo menshi avamo ibicumu mana ibintu wahitunze nago hari yarahabera ibyaha gusa oya baranaguhamagara kukuganiza bisanzwe nutanajya baguhamagaye uzajya ujyanye y'umuntu sawa buri wese afite ibyo bwe zajyamo niyo wakitwara rika uzajyana n'umuntu nawe ugereye bisisteme bakubona icyo nabwira abantu mukoresha imbuga nkoranyambaga neza kubera yuko nge nago nifuza ko ibibazo byanyu byarere ese niba umuntu akubwira wenda tugareka ngo ku bibazo byayago abo babijyanye bose rabwira ati twiyunge muri gutebaza avuga ngo twiyunge niyo umuntu akuvuga ngo twiyunge wamubabari ukamufasha mwugo kwiyunga kwe kucyumva ko mwaziyunga mwageze mu mategeko Ngoni wabaga ndoje kwa birebere bite. Ngo nakujanye muri ribungo zo. Kucyumva ko bazagomba kumufata ngo mwiyunge. Kucyuta yamubwira ngo yago. Ibazo twa dufitanye byarangi. Leta y'u Rwanda yishimishwe no kumva abantu bavuga ngo ikibazo nagiranye na runaka. Abanako bakwishyura. Abanako abanga abantu ako su ku kiko. Eh, gicyo nabwira abantu mwe gutegereza ko mugomba guhereza akazi leta mwana. Leta iri kwita ku bantu babasikama babaye benshi sinzi n'ikimpamagaye mukanya. Kimbwira ngo gikora muri MTN kandi kirwamagaza Tigo. Noneho musigaye mutwikira MTN kugeza nuko tuvuga mu biganiro itara nishyuye. Tukaba turi kuyamamaza ariko kwa ko nakuri nabivuga nkabivuga. Urumva bro? Wewe uri kuzana ibintu by'amatiko yawe ubugo ryingi ugiye kwirwuhamagara ngo zaribu. Yo show biz wayivemo niba tagushobokiye niba ubona guhangana no byaranze. Ukihagarara ukajya kuri za kabyinizanyu babwira ko ibyo muvugira kuri kabyinizo spaces z'ubugoryi. Mwa muri kuvuga ibintu byanduye. Kubera ko niyo mpamvu mubihereza amazina yanduye. Uri kubyumva? Warangiza ugatangira kwirwuhamagaza zaribu ngo Wasinzi ngo navuze kuri runaka araje isa gukona utangiye kwitubwa ngo muze mu ndenganure sinzi cyane abanye kiri kwiriza ngo je yisi kwiza ngo yamba bace ngo yagiye no mu miryango kandi nawe ubushize wara muvuze nawe wara muvuze uri kubyumva ariko cyabantu barantse kuki umuntu abavuga wakimenye kirijije kuki umuntu ntabwo wakimenye cyane iyo kuki mukunda kuvuga oya kuki mukunda kuvuga wewe toga toya kuki mukunda kuvuga umuntu yabavuga mukagira ikibazo kandi mumfite iminwa miremire nk'iyaka nk'imiyongo yo kubera ko twamajije kubona ko ibyo bintu byose harimo ibigize icyaha what I'm telling you mubireke mukore izindi nkuru iyo ubona shobora kuza utayishoboye ivemo reka kuzanamo leta reka yibaze icyo wayibereje amahoro barimo bararwana n'abantu ikindi wagabyana nabivuga ngaramye mfite indirimbo nshyashya yes reka mbabwira ngo mfite indirimbo nshyashya wanakirwaza kuzumbwira nge nageze kuri the choice Philippe tena gutabaje niba ko kuri umu promoter wa Danje uri umu DJ wa Danje narabonimo gufata indirimbo njye bita banga ubushize mwaravuze ngo dukore indirimbo z'ibishego turabihindura iri tangazo directory kwa Philippe magana 50 Philippe tamuvandi mwe mbabarira umbabarire banga nje mbona byibura muri the choice kanyuramo kigene ase Philippe wa mayi kiganiro ko banyarwanda banyarwanda kaza ubu Philippe ta mayi kiganiro umuntu bita bretse ari umuntu bita rakinzeyimana rakinzeyimana arabiye yoka byakosera ke bas dore ndyamye ku bretse kiganiro ngomba kugikora meze gute rakinzeyimana woka byarawe muntu wanje ubu ko turi gukora imiziki myiza akundumira muri versus njyankivugira gahinda kanje bigutwaye ikigogo kabyarago imamo y'imana mfasha nawe ugira itafarukira ku uyu mukobwa wacu ni Jackie abicyamamare cya Danje murabizi nta mukobwa uri gutwika muri iyi minsi abandi bose murahatiriza utaza kumbwira mwenge uraza kumbwira babwiza nabandi njyewe namutsukiza kuri stage bwiza bariho wareba ngo ukora wagira ngo ni umunsi wo kubeshya Jackie imamo y'imana fata umuntu bita Jackie tujya tubwira abanyarwanda ngo uyu muntu yari afite rikoro mbi uyu munsi none yabaye rikoro nziza kubera yuko mwamuha n'ibiganiro mwana mu promotinze ndimo ntago ifite 1000 ntago dufite indi 1500 mwa muramora iki icyo nakisabira promoter bose bo mu Rwanda mutumya kuri Philippe ta mutumya kuri Lucky ndamukubwira Lucky Nzeyimana mubwira ngo Lucky mbabarira dore nciye bugufi imana eh nciye bugufi imana y'imana uri kubyumva abandi ni bande abantu bose eh abantu bose imana y'imana cha imana y'imana bafa imana y'imana cha Philippe ta koko ako Philippe ta koko ariko Philippe ta ntago mugubira nari kurya kubera weho ntago business ugiye kumbwira ngo rene yayirwa gukorera ntago mbizi kuri Philippe 50 njye nkubwira no twagiye duhurira ire na jamate
Oya nawe ameze neza yaramufashije n'urugero rw'umuntu mwiza wese gusasa cyo ya Philip yafashije none se sibyo harya rundi muntu Philip yafashije ra baba rumwe wenyine noneho nibuka numwe byagiriye umumara abandi abandi ubwo mushobora kuba mwaraciyemo mwitambukira hari abantu baduvuga muri filimi ugasanga umuntu umufigira abafigira rero uramubwira ngo uze uhita nsuhuza uhita ukomeza agahita avuga ati nagaragaye muri filimi y'icyamamare byagiye bigenda abandi ko byagiye bimaze kubwira aba promoter bose promoters imoka ya komana y'isini ndakarabye oya nagari bunyice mbabariye dukeneye andi mafaranga dukeneye abandi bakire badanje B1G ni ku isi hose ku isi hose harakaza ni nk'umuntu utarusubije neza ni Yesu yakuje mu mutwe ubwo umuntu yakubazaga umuntu wo muri famiye wanyu nubwo yanamuhamagara akakumvisha amajwi ariko wayisuriye bakikubwira izina gusa ndashaka kumenya ibintu bibiri byakuje mu mutwe ewe we ishinararaganja yego komana isinijo inonganya za buri munsi ndara nasinziriye ibiryo mbitama marira ngo nzapfa magaze ubu se nubwo ngo mpfuye magazera unacyo nimariye eh wa mugaza niko ariko unacyo nimariye buretse unacyo nimariye unacyo nimakubwire nibatubwire ubu nakintu mariye abanyarwanda ubu nacyo Ubona nakimwe ubundi harya bavuga igiki ngo ni igiki ni iki cyagize ute Ubona kintu ni mari eh ubu Jackie inzobe yaraje kabisa yiterekaho aya manya yaraje yitumva agurutse bavere ku wezi shabere ku wezi umva kamabwire bereke wezi bereke ariko inkwe tubundi bayifone wewe kamabwire bura tata hagara gutse kwanzu rebe hano Urumva ngo yabaye kirara ariko umubyeyi aramubabarira nduza ari byo ngibyo urumva abikirara ariko arababarirwa abikirara nta mutayizi mwa abikirara ariko arababarirwa ndi kirara bingana gute ko nabi abitonze ko nari mujinywa ko nanzu pfumura z'abandi ngo ndajya kwiba abitonze ko nagurisha indaya ko namada nkuramo ko nabantu nica buri munsi urumva ko najya kwiba ko najya gutega mu muhanda ko natoragura amashije ngo nasaze mwokabyaramwe ni igiki nakoze ku buryo munsembura mwene karakage ni kiye cyaho ufite kitababarirwa ni kiye cyaha nakoze nge ntababarirwa ni ikihe kubanza ko inge nagiye nkidekarara nshaka umugati nshaka amaramuko nkamena umutima wanjye nkareba kamera akaba ariyo mbwira nkavuze induru kubera yuko kamera niyo yanyumvishe kurusha abantu kubera iki why not ari njyewe mwabikoreye bro ariko imana ihora ihoze imana ikunda impfubyi imana ikunda abapfakazi imana ikunda umuntu yiririra haleluya akayibwira imana yaranyumvishe imana yaranyumvishe kurusha mwebwe abana b'abantu mucire imanza buri munsi twamwita ibigoryi twamwita ibirara ni twebwe bazima nitwe tugira urukundo nitwe tugira umutima wo gufasha nitwe dutera imbere buri munsi ariko mwega mwigira ngo abakiranutse bakiranutse hehe muri ibiki who are you urinde iyo ntebe wicayeho ejo ihaguruka njye nicara ku ntebe isumbiyo yawe Jacques reka tusoze ikiganiro nge umva reka mbanze barabona icyo nabwira abantu wo kabyarawe nge reka mbanze nshimira abakire baje Jacques banze reka Data Jackie. Yes. Kuba ushobora kuvuga amagambo nkaya ngaya akomeye. Yego. Ntabwo ari ikintu gisanzwe. Yego. Ziyo? Eh. Kuba nyine wabasha kuvuga gutyo. Ntabwo ari ikintu gisanzwe. Pe. Ubuzima bw'umuntu. Ntabwo ari ikintu gisanzwe. Ibanze kuba wavuga gutyo n'amagambo. Muze kureba ikirere. Kamera yakumvise. Kwa It's okay. Wa tujye dusoza mana. Ibyo kuba washa kuvuga kuri icyo kintu ukavuga amagambo akomeye gutyo. Uwo muntu yagukoze iki gikomeye. Yarabemukiye. Yarabe izina ry'Imana ndamanitse aka kaboko nk'umuntu uri kurahira yuko ngiyemeye gushyingiranwa n'umugabo ndemeye yuko uwo muntu ari umwanzi w'ubuzima bwanjye kugeza ku mwuka wanjye wa nyuma nta nubwo ateze kuzamenyekana urumva
azwi kubana ashukishuga bufaranga bwe bw'amafuti buvumye abo nibo bamuzi nanje nanje mubo yahemukiye njewe ndamuzi kurusha mwebwe mwebwe mu mubonyesha bundi nago twabanye urumva ariko njewe agahinda yanteye sinzigera mpfa mubabariye nzarinda njya mu butaka ubundi muri ashaka imbabazi harabana sicobora kuzimuha benazi benazi ariko Jackie nawe urabarira none se never bibiri yivuga gice reka nkubwire reka tubabarira Jackie reka nkubwire niba wakoze abantu bakora abanyarwanda umba barayarambabarisha hari n'abatarambabarisha hari n'abazambabarira ariko buri wese ni mutwara w'ubuzima bwe buri wese ni igikomere cy'umutima we buri wese abirwara n'ibikomere bye urumva hari igikomere kitazigera gisibangana ku mutima wanjye nzarinda nanasazana nzarinda mfana Jackie mora mora mbona mu nzozi zanjye buri munsi ariko mu byukuri ndashima imana yuko imana yaranyumvisha witoze ubuzima toke never ntabwo ubuzima bwanjye burimo ntabwo ubuzima bwanjye aburimo wa ni umudayimoni wigenda wa ni umurozi kazi wigendera ntabwo ubuzima bwanjye burimo ubuzima bwanjye burimo abantu bankunda banyifuriza ibyiza ubuzima bwanjye ni bwiza buhagaze neza ifite amahoro yanjye kandi ko nzatera imbere nzabaho neza Jackie nzarwana urugamba mu rugo data yarwanye data yapfuye ari umugabo yego nanjye ndundi ibyo reka twikwirwa tujyamo Jackie reka mbanza nshimira abakiriya banjye nzakora ikindi kiganiro cyangwa oya nta kibazo ngenda witonze ngenda hagati aho ngaho ndashimira abanyarwanda ndashimira ubuyobozi bw'igihugu ndashimira abantu muri rusange mu nkunda munyifuriza ibyiza ndabashimira cyane n'abandi mu nyanga mu mura muzapfa bishire kandi muzagira n'igihe mu nkunde kubera yuko ni mwebwe mbonejo nejo muri muri kumbwira ati eh Jackie dore guye tumuyambire muraseka kavuga abakire mwana wewe urimo kubwije icyo nabwira abakire banje icyambere cyo ngomba kubanza gushimira B1G ku isi hose ngomba kubanza gushimira witwa Rujama Phones Shop nkabanza nkashimira umuhungu wanjye mu producer witwa Ybeat nkashimira Owen Director nkashimira Ocean aba biwa YBN abantu bose bamfashe ngashimira mitsutsu nawe wamfashe ngashimira ya Gopon Dat ikindi ngashimira Hedge Designer n'umuntu bita Vita Style n'abantu bamfashije ku izindi ndirimbo zanjye so ikindi cyanyuma rero ngiye kuvuga uyu mwanya wa none ari cyo mtsoreza ndi kubwira abantu ngo mana yisi ni jurumagaze munsi ibiganza bya amagambo menshi avamo ibicumuro niba araho nakoze ikosa mumbabarire nuko nge nsoze niho ngiye gusoreza rero ugiye gusengera Jackie niwe wagusengere ni isengesho ritoya twacumuye sengera Jackie oya cyese ko ndi umukristo aho byumva imbere cyane sengera Jackie amagambo makeye mwami mana tuje imbere yawe nkweretse iki kigatuma jije gukora kibi cy'umugisha mwami Yesu abo twabwiye batwumve kandi babishyire ku mutima ufashe umukobwa wanjye ndi kugenda nereka inzira yo kugira ngo dukorere amafaranga ko niyo dukeneye cyane uduhe n'ubugingo buhoraho kugira ngo urubo tuzatugeze iwawe mu ijuru nzabe nicaye iburyo nawe yicaye ibumoso ari twe bana bawe ufite kandi ukunda neza cyane reka ngushimire ko mvishe isengesho ryacu ufashe The Choice Live amen amen Jackie sengero eh njye ngomba kuba nicaye iburyo sengero iki sengero Data twese uri mu ijuru izina rya ryiwe ubwambwiye ubuze witeka manje bugufi imbere y'amaso yawe umbabarire icumuro byanjye byose aho nakosheje umbabarire kandi ndakwinginze ukomeze kudushyigikira mu bikorwa byacu ukomeze kuturambikaho ikiganza cyawe ukomeze gushyigikira buri kimwe gituruka kuri twebwe kuko twebwe turi abantu turacumura buri munsi ujye utubabarira kandi uduhe gutera imbere uduhe buri kimwe cyose twifuza witeka mana turakwiragije duciye bugufi imbere y'amaso yawe nsenge buri mwe wese wumva ibyifuzo byiwe nkweretse Benovia ibyifuzo byiwe mwami Yesu ubyumve ubisubize nanjye ibyifuzo byanjye urabizi umutima wanjye ubyumve ubisubize uduhe gutera imbere udushyireho umugisha udushyireho igikundiro udushyireho buri kimwe cyose usangize umwami wacu Yesu Kristo amen indirimbo bayita banga ugende murebe banga kandi akapera kawe akamwe kawe va mu byingo ni ngwino urye kashi zo muri company musoro uri so funny ki down mo bebe follow me go down umbonye ubonye respect papa wa shokola tunapiga chakula chetu huyu petatu fotola Owe, tulwa jina ni karita Ngolebu kununzi kubanga Ukabundu tishifalanga Kandinje fitu buranga
tutamo inzara imisatsi birahenda kuburi mwiza nibikora dore retse yatejemo nashiriwe reka njyana uyu munsi ejo zanjyana yego ndashona kubanga ariko dore biri kwanga reka nkorera agafaranga yego ndashona kubanga ariko dore biri kwanga reka nkorera agafaranga pulo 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 Do Choice Live.